Butaka nk'uko ubibona, nk'uko nabibabwiye, buri hano mu murenge wa Rilima, hafi n'ikibuga cy'indege, mu kagari ka Nyabagendwa. Ni ahantu rero mu cyanya cy'inganda, uri kubibona, ni urebye UPI tuyiguhaye ukareba wasanga ari icyanya cy'inganda ziciriritse. Ni ukuvuga ngo rero ubaye ushaka ahantu ubutaka bwisanzuye bwo gushyiramo uruganda runaka, waduhamagara hanyuma tukaguha buno butaka. Ni ubutaka bungana n'igice cya hegitari, aho ushobora kubugura ukabwongera ku bwawe, cyangwa se niba ari ubwa mbere ushaka gutunga ubutaka, kuko buri kuri make cyane turi kubuteza. Rero bitewe n'uko uwanga kwiba ateza ibye, rero natwe twanze kwiba, ubu turi guteza ibyacu kugira ngo dukiranuke ku mafaranga make cyane. Ubaye ubushaka rero wahamagara kuri nimero iri kuri screen yawe. Ni ubutaka burimo ishyamba, uraribona, iri ni ishyamba ry'inturusu. Igice kimwe harimo ishyamba hafi ubuso nk'igihumbi biteyemo ishyamba ry'inturusu ryiza cyane, uri kubibona. Ahandi hatinze imyumbati, mbega ni ahantu mu cyanya cy'inganda ziciriritse mu mbago z'ikibuga cy'indege. Uri kuhabona rero kuva hano kugera hepfo hariya ni ubutaka buri ku isoko, buri gushaka amafaranga make cyane, miliyoni 30. Miliyoni 30 rero ni ubuso hafi igice cya hegitari, buri mu cyanya cy'inganda hano mu murenge wa Rilima. Muri kuhabona, ni kuva hano kugera hirya iriya, uri kuhabona. Uyu ni umungoti turimo w'ishyamba, muri kuwubona. Ubu ni ubuso bunini buteye ishyamba. Iri ni ishyamba ryatewe, ishyamba ry'inturusu. Kuzamuka rero kugeza ruguru iriya ni ishyamba, ukongera ukamanuka ukagera hariya hepfo cyane. Reka nzoominge muharebe hepfo kuri iriya miyenzi ubona ndi kuzoominga, niko isambu ingana. Ni igice rero cya hegitari nk'uko twabibabwiye. Iyi sambu iri gushaka miliyoni 30 gusa. Ubaye rero ushaka isambu nziza cyangwa se ahantu ho gushyira uruganda cyangwa ikindi icyo ari cyo cyose, waduhamagara kuri nimero uri kubona, hanyuma tukaguha isambu nziza. Iyi sambu ni iyanjye, ni njyewe uri kuyigurisha, ni iyanjye rwose. Uyishaka ampamagare, ni njye tudealinga ibintu tukabishyira ku murongo. Niba rero ushaka ubutaka bwiza kandi ahantu heza ho gushyira ibikorwa remezo, ni hano nta handi. Bana natwe rero ukomeze udukurikire kugira ngo ibyiza ntibikagucike. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, icyo usabwa ni ugukanda kuri subscribe kugira ngo ibintu nk'ibi ntibikagucike nanone. Dore ya sambu ngiriya ruguru hari ishyamba, ndabona muri kuribona. Hirya urabona ko ari ishyamba, uri kuribona, ni ishyamba ry'inturusu ryiza cyane, wakoresha mu bikorwa bigiye bitandukanye. Ukomeza umanuka rero ukagera hariya kuri uriya muhanda, hariya ubona hepfo ni ku muhanda. Uriya muhanda nk'uko twabibabwiye ni umuhanda uri muri système.